aho hose twabanye neza aba mu kipe y'igihugu ndetse no mu kipe ya APR aho hose twabanye neza kuryo nduva ko nta mubano twagiranye mubi nkuko wenda abandi bagenda bahamya mugenzi wabo kuko burya anemera ko ikintu cyose kiba kubera impamvu cyangwa se Imana giteganyije kandi njyewe niyo narwaye cyangwa imvune yose nahura nayo mbasha kujya kwa muganga ntago niyo kangira mu baganga bagishenzi cyangwa se kujya kumva ayo magambo nkuko ari benshi bagenda bivuga nkuko we agenda avuga amagambo menshi kujyanye n'ibyo ngibyo ariko njyewe ntago ariko nteye ibihe bibi nanyuzemo ni ibihe bibi wenda nagize muri Rayon Sport kuri uyu munsi turi kumwe na muzamu ikipe y'igihugu Amavubi ndetse akaba na muzamu ikipe ya AS Kigali yitwa Ndayishimiye Eric Bakame Eric bimeze bite ubuzima na Covid navuga ko kugeza akanya ubuzima ni sawa keretse ikibazo cya Covid nyine cyugarije isi ariko urumva ko si mu Rwanda gusa ni isi nzima hanyuma ku ruhande rwawe muri iki gihe imyitozo ihagaze ite urakora ese bimeze bite muri rusange imyitozo ni ngombwa ntabwo waba uri umusiporutif ngo ugende uryame gusa turageza tugakora ariko urumva ntabwo dukora kuri rwa rwego abatoza baba bifuza cyangwa se badukoresha gusa ariko turagerageza kugira ngo tuzaborohereze nidutangire imyitozo hanyuma ikipe ya AS Kigali ni ikipe izagara u Rwanda mu mikino ya CAF Confederation Cup muri kuyitegura mute harabura amezi abiri ejo bundi CAF yatangaje ko habura amezi abiri n'iminsi mike cyane kugira ngo imikino itangire muri kuyitegura mute ni ibintu bitoroshye navuga ko biracyagoye ariko byo kwitegura byo tugomba kwitegura kuko icya mbere burya no kwitegura mu mutwe kurusha uko wategura umubiri gusa umubiri biza byongera binyongera kuko kumva ko tuzakina kwanza nicyo cyane niyo mwiteguro ya mbere kumva kwanza ikipe tuzahura nazo kuko ushobora gusangaho yenda nubwo hari covid ariko bo babasha kuba bakina cyangwa bakoranye imyitozo urumva twebwe biracyadusaba imbaraga nyinshi zo kugira ngo tuzatangire imyitozo tuzi ko dufite matches zinakomeje ugereranyije uburyo ikipe yagiye ku isoko mwagiye ikipe ya Kigali yaguze abakinnyi batandukanye kandi bakomeye urahikizere abafana cyo kugera ku ruhe rwego muri iya mikino nyafurika ikizere cyo turagifite yaba bagenzi banjye yaba ikipe muri rusange kuko urebye nda amaraso mashya twongeye muri ekipe n'ubu tukigerageza gushakisha n'imaraso mashya ngo twongere muri ekipe ni ibintu byiza kandi ni ibintu biri kuduha icyizere uko bizagenda kose ku bakunzi ba AS Kigali ndetse n'abanyarwanda muri rusange ni icyizere cyo kirahari mu mwaka ushize ntabwo mwatangiye neza ndavuga AS Kigali muza nyuma muri phase retour mwari mutangiye kugaruka mu murongo mubona ari iki cyari cyabuze muri buze gukosora kugira ngo uyu mwaka muzitware neza kurushaho nibyo koko umwaka ushize ntabwo twatangiye neza kuko navuga ko twari dufite ikibazo cy'ubusatirizi kandi burya ngo defense ya mbere n'attaque kuko iyo mutabashije gutera mu izamu hari igihe babakosora bakorera correction so rero niyo mpamvu ubona ko twagerageje guhindura muri retour tugerageza kongeramo amaraso mashyashya biranadufasha cyane kuko navuga ko champion ahagaze duhagaze neza ndetse n'amakipe twe tuyamere nabi bitandukanye rero n'uyu mwaka ko uyu mwaka bwo noneho twibanze ku kijyanye n'ubusatirizi cyane kuko numva ko amakipe tuzahura nayo tuzagerageza kuyahakaze ku ruhande rwawe nka Bakame twabonye n'ubundi nawe ntabwo rero batangiye ugaragara mu mikino ya mbere nyuma ugenda ugirirwa icyizere hari byagenze bite uhinduye iki kugira ngo ugaruke mu kibuga ese uratanga iki cyizere muri rusange byo kuzagaruka mu kibuga n'ubundi uri umuzamu wa mbere mu mwaka utaha mikino burya iyo kijya muri ekipe hari filozofi zimwe na rimwe utarisangamo kandi burya umukinnyi mwiza nutinubira kurya benshi kuko burya uriye benshi ukaba uri umukinnyi mwiza igihe cyose uhora utekereza icyo ugomba gukosora so igihe cyarageze rero ibyo nagombaga gukosora cyangwa se nasabwaga n'umutoza gerageza kubikora ku buryo byangarura n'icyizere nyine nongera ko umuzamu wa mbere ikipe ya Kigali hanze aha ngaha benshi bajya bakunda kuvuga abakinnyi cyane cyane iyo bakunze kukubona mu kibuga bamaze igihe kirekire bakora mu kibuga uyu mukinnyi arashaje ibyo ntabyo ugeze wumva mu matwi yawe bakama arashaje ntave mu kibuga natanga umwanya
Ah ibyo byo kubyumva ni ngombwa turabyumva nta nubwo tuzandika no kubyumva mu gihe tukiri muri championnat mu Rwanda kuko yaba abakunzi b'umupira w'amaguru inshuro nyinshi bakunda kuba ku mukinnyi ashaje ariko nyine nta nk'aho ufite icyo ushaka kugeraho objectif yawe byanze bikunze urakomeza ugakora ubona biterwa n'iki kugira ngo umukinnyi bamwite umusaza kandi agishobora nkeka ko bashobora kukubona mu match menshi Match nyinshi nizo zituma bakwita umusaza ariko mu byukuri ntago bari imyaka mu gihe ahandi match nyinshi ahubwo arizo zihereza umuntu experience twebwe rero wumva ko umwana niwo wundi batarabona batazi ubwo niwe mwana ariko umukinnyi bazi cyane babona mu kibuga kenshi ubwo ni bushashe Bakame ari mu izamu abayeho incident atsinzwe igitego abafana batangiye gusakuza Bakame arashaje ntabwo bidekuraje mu kibuga Ngiye kugita cyane ntabwo bindekuraje ahubwo binyongera mpura ariko yako experience ifite n'igiye maze nkina nahuye n'ibintu byinshi bitandukanye naratsindishije naratsinzwe bisanzwe nakoze save narokoye ikipe nakinye hari abafana nkina hatari abafana ubwo urumva rero ntuza zose conditions zose zisabwa umukinnyi nagiye kuzicamo ubundi muri rusange maze imyaka ingahe ukina umupira w'amaguru kugwego ruri professionnel cyangwa se kobanya mu kwakinyamuka aha ngeranyije ni nk'imyaka 13-14 gutyo ubwo urumva ubuzi ikiza n'ikibi Bakame wenda tugarutse kuri icyo kibazo cyo gusakisha abakinnyi biravugwa bona hari ingaruka bigira ku iterambere ry'umupira w'amaguru mu Rwanda ese ku ikipe y'igihugu na hari icyo byaba nabyo bihungabanye ingaruka ntago zabura kuko niba uyu munsi twicaye tukavuga ngo kanaka arashaje dushaka abana nabo yakina match 3-4 kandi ari wowe wenda twavuze ko dushaka yakina match 3-4 mu munsi yakina match nabi nawe ugatangira kuvuga ngo nawe yashaje yarangiye byanze bikunze abantu kumukinnyi cyane cyane no kubakinnyi bakiri batoya ntago byabura kutamudekuraje ngiraho ikibazo kije nk'inama utanga kuri icyo kibazo hari ntabwo ari abafana gusa hari nabenshi mu ngeri zitandukanye nabyo wabibona gutyo umukinnyi amaze igihe mu kibuga arashaje inama ni igihe wabaza nge inama natanga cyane cyane nda kubakunze umupira w'amaguru bakurikiranira hanze no kumva no kureba ibikorwa kwanza umuntu yakoze cyangwa se ibikorwa umusaruro umuntu atanga kwiza kakanya tuye tubibona nka Kagere Medi muri Tanzania ni umukinnyi wubashywe ukunzwe kandi utsinda igitego byinshi ariko nzinteka ko hano bavugaga ko Kagere ashaje kubera kwenda bitari bimeze neza ariko hanze baza agaciro ka Kagere kandi niyo dukurikije nk'amashampiyona y'abakina hanze benshi ahubwo usangaho noneho nkanjye wenda wagejeje kugera muri Kenya kugira ngo ubone umwana mu kibuga ahubwo ubone ari ikibazo gikomeye nyuma wenda tugaruke ku buzima bwawe bwo hambere gato wabanye n'umuzamu Ndoli Jean Claude mubana muri AS Kigali mubana mu ikipe y'igihugu mubana wanyu warumeze ute aho hose twabanye neza yaba mu ikipe y'igihugu ndetse no mu ikipe ya APR aho hose twabanye neza ku buryo numva ko nta mubano twagiranye mubi nta bibazo byari byigeze bigaragaramo hagati yanyu muri icyo gihe nta bibazo byigeze bivukamo hagati yanjye nawe Ndoli mu kiganiro duherutse kugirana yavuze ko Bakame atigeze amubanira neza okay ubwo we ni ibitekerezo bye nyine nkuko umuntu wese yafata ikintu uko agitekereza ariko nge nta byinshi nabivugaho burya iyo ufite intego ugatera ujya imbere ukazamukana na mugenzi wanjye wenda we akabona ntimuri kugenderana mu kigero kimwe icyo gihe buri wese afata uko imyumvire ari n'igihe wigeze kumara igihe utari mu kibuga benshi biravugwa Bakame yarozwe na Ndoli bimeze gutya na gutya niko kuri njyewe ntabwo ibyo najya kubihamya nk'uko wenda abandi bagenda bahamya mugenzi wabo kuko burya anemera ko ikintu cyose kiba kubera impamvu cyangwa se Imana giteganyije kandi njyewe niyo narwaye cyangwa imvune yose nahura nayo mbasha kujya kwa muganga ntabwo niyo kangira mu baganga bagishenzi cyangwa se kujya kumva ayo magambo nk'uko ari benshi bagenda babivuga nk'uko we agenda avuga amagambo menshi kujyanye n'ibyo ngibyo ariko njyewe ntabwo ariko nteje ikibazo cy'amarozi ku bakinnyi hagati y'abakinnyi ugasanga umukinnyi ntiyakinnye nakayanduze ukibona uteguye mu kuranirwa
ibyo navuga ko ni ikibazo cyo mu mutwe ni mu mutwe nta kindi kuko ntago n'abakinnyi biburayi turabizi hari igihe adakina kubera imvune harutsikira uburyo bavamo bahura na shoke mu kibuga ari ibyo twaye tuvuga ko niburayi abakinnyi bose baba baruswe muri ibyo ubushatsi kuvuga ko Amarozi ataba mu kibuga nge ntago nyemera abavuga kabaho bakanayizera kandi ugasanga arabaho umusaruro abo sinzi nanjye wenda bazakumveke kugera ngo banyereke ko bazi badutsindire nk'amaci 5-6 kuko tuzi neza ko kandi turumva ko hari ibihugu byinshi za Congo ngo za Nigeria ntiturumva zatwaye igikombe cya Afurika cyangwa se ngo zigere kure hashoboka niba zinabikora zibiheruka kera biracyagoranye kandi twumva ko wenda n'ibyo bintu ngo ariho bituruka ubwo urumva ko ni imyemerere yabo Bakame tubwire mu buzima wabayemo muri Rayon Sport uduhishuje ubwo tubu buzima muri iyi myaka kugeza nyivuyemo ngiye ahandi ubuzima kwari kumeze gutyo muri Rayon Sport muri Rayon Sport navuga ko 80% ni ubuzima bwiza ni ubuzima nabayemo neza navuga ngo ni ikipe nabere kapiteni imyaka 5 twaramo ibikombe tubona za qualification mu group ubwo urumva ko ni 80% ni ubuzima bwiza naho 20 sigaye navuga ko nubwo nashoje neza muri ikipe ya Rayon Sport ariko navuga ko ibyiza biri hejuru y'ibibi hanyuma ubugarutse ntabwo wigeze usoza neza muri Rayon Sport ubona byaraturutse kuzi impamvu aho bivuga bitandukanye yes nibyo koko buri wese avuga ibintu bitandukanye kandi bize dufite imyumvire itandukanye n'uburyo dufata ibintu ntabwo tubifata kimwe urumva ni ibintu nyine navuga ko kuri njye ku giti cyanjye ntacyo umutima ushinja natanze ibyo nari mfite mu ikipe ya Rayon Sport nitanga mu bishoboka byose kugira ngo tubashe kubona ibikombe ndetse na za qualification byose yari intego yanjye nihaye kandi ndashimira Imana ko nabashije kubigeraho ejo bundi mugira neza Jean Baptiste Migi mwari muri mu kigero kimwe yavuze ko abayihagaritse ibyo gukina ikipe y'igihugu amavubi benshi baravuga bati buriya generation n'ubundi bazamukanye byanze bikunze twiteze ko nabo bari mu rugende bava mu kibuga no kuri Bakame nuko bimeze biriya ni amahitamo y'umuntu ubundi biriya ni amahitamo y'umuntu cyangwa se no kumva imbaraga ze ko aho zigarukiye cyangwa se ziri bitewe n'impamvu ushobora no gusanga yarabitewe n'impamvu runaka biriya byo navuga ko ni ku giti cye naho ubundi bigendanye no ku giti cyanjye turabizi neza ko ku makipe yose aho tuzi umuzamu niwe muntu uva mu kibuga bwa nyuma ubwo bivuze ko Bakamara cyari mu kibuga n'ikipe y'igihugu ari tayari Bakame ari tayari nta kibazo aracyafite imbaraga aracyikeneye gutanga umusaruro mu ikipe y'igihugu ndetse no muri club Bakame ari mu izamu yagiye ahura na ba rutahizamu batandukanye mu makipe atandukanye ninde rutahizamu ryamukarutuka ngo uyu nguyu naje mu nzozi nahita nkamwe rutahizamu navuga no mu bihe byashize wenda niba warahuye n'abakinnyi nka ba Jimmy Katete ugahura na ba Bogota bakarikize Olivier numva ko kugeza akanya mundi nta wundi rutariza muraza ngo wenda be yabarenze kuri abo ngabo defense nziza mwakinanye kuko ati aba bampagaze imbere nta kibazo mbafite mba numva ntekanye a defense nziza yirahari guhura na Michel mu bihebye kuri kabiri ugahuwa wahura na n'umuntu katawuti gaseruka ruwa cyangwa se nta gandere yasikorera ruhande wabo guhagaze neza cyane Bakame tubwire ikipe ya Atraco nubwo itakibarizwa mu Rwanda cyaza mu giciro cya mbere mu Rwanda mwatwara igikombe cya Sekafa mu kivanye muri Sudani biriya bihe bimeze bite utubwireho nibanga mwakoresheje kiriya gihe niba ryakongera kigafasha ekipe amakipe yo mu Rwanda kuri ubu buryo yabasha kongera gutwara Sekafa birya bihe nuko ikipe yari iri hamwe twari tumaze igihe Atraco imeze nk'umuryango kuko twari tuzi buri mukinnyi wese uko asaba umupira navuga ngo n'inshuro nyinshi nta mukinnyi wakundaga gutaha mu rugo abenshi twabaga muri lokali igihe kinini cyane urumva rero yaba mu buzima bwo hanze yaba mu buzima mu kibuga twari tumaze kumera nk'umuryango twari tuziranye kandi ari ikipe navuga ngo izi gushaka intsinzi yaba guturuka muri staff akugera ku bakinnyi icyashobokaga cyose ku mukinnyi cyaratangwaga n'izi nzitizi zihari ku makipe yo mu Rwanda kuri ubu ngubu turabona mu mikino nyafurika wenda Rayon Sport niyo iheruka kwitwara neza mu myaka ibiri ishize inzitizi ziri he ikipe irasohoka ntabwo irenga mutaru bimeze bite ni shampiyona iri hasi mu karere bimeze bite
Ah nibyo koko biracyagoranye nyine harimo ndi byose twari turi kuvuga kumva ko abakinnyi ngo barashaje simbizi turashaka abana ariko nkeka ko nyamara matches zo hanze matches za competition zisaba ya kipiri hamwe imaranye igihe zisaba aba bakinnyi bafite experience bafite mentalite yo kumva icyo bagiye gukinira cyaricyo ariko ntago uzambwira ngo uzafasha abana kugiye kubahoza na za nyemba zizi igikombe cy'Afrika uko kimeze zigikoraho cyangwa se zivira mu demi finale ahumve ko icyo gihe ibitekerezo mu kibuga na preparation y'iyo match izabingana wenda tugarutse twongere dutungaga tukikura ES Kigali ukinira ubu ngubo bakinye mufite urabona bujuje ibyangombwa ku buryo aho amakipe yo mu Rwanda garukira muzaharenga byanze bikunze ni objective yacu ni nayo ntego yacu ya mbere kwera ko nkurikije uburyo wenda turi kwiyubaka turi ufite abakinnyi bari ku rwego rwo hejuru numva ko turi muri my equipe imwe cyangwa ebyiri kuko ndakeka ko nitwe ba mbere ubu ngubu kwezaga kanya dushobora kuba twarakoze rekiritema nziza hanyuma mu bihe ujye ukumbura mu mupira w'amaguru muri kariyeri yawe ibihe ibihe nkumbura muri kariyeri umupira w'amaguru ni byinshi buryo muri mu bihe byo gutsinda ba mu equipe y'igihugu yaba muri club ariko noneho bikaba karusho gutsinda matches ziri official burya nibihe byiza cyane ari umukino wibuka waba waraguhinduriye ubuzima bwawe muri kariyeri yawe uvuga uti uyu mukino nagiye gukina ndi kuri uru rwego nawe urangije noneho ndi no kuri uru rwego navuga ko matches nk'yampinduriye ubuzima cyangwa se yangarura icyizere wenda mu bantu ni match nakinnye ya Rayon Sport na APR ndi muri Rayon Sport tugiye dutsinda APR 2-1 hano regional yari match yari yazanye ibibazo cyane itangazwa amagambo menshi ariko cyane cyane ntangiye ku giti cyanjye ubwanjye bamvugaho ibintu bitari byiza iyo match niyo yatumye yaba njyewe yaba ndetse n'abakunzi b'umupira w'amaguru mu Rwanda nongera kugirirwa icyizere ni match nibuka cyane wabaye mu marayo makipe yombi APR Football Club warayikiniye ukiniye Rayon Sport tubwire uburyo imitegurire na ambiance bihari na mood bihari muri vestiaire hagati y'ama kipe yombi ni ibintu bibiri bitandukanye kuko na staff za zitandukanye birumvikana guseke navuga ko wenda nk'iyo muri APR bategura match zigiye guhura ni match abayobozi bakora igishoboka cyose morale bihari nta kintu na kimwe umukinnyi gisabwa umukinnyi kuba yakifuza cyangwa se cyamubuza kudakina match ari ijana ku ijana muri APR ntago bishoboka icyo cyo ugomba kujya gukina ibintu byose biri sawa biri tayari mu gihe muri Rayon Sport wenda ushobora kujya gukina iyo match biri nko kuri 70 ubwo urumva biba bitandukanye hanyuma nyuma y'insinzi uburyo bayifeta cyangwa se bishimira insinzi bitugereranyiriza aho naho niho bitandukaniye kuko kuri Rayon Sport yatsinze APR uburyo bafite insinzi ni ibintu bidasanzwe ngira ngo ndabibona gishobora gusanga n'abantu bashashe ibitenge ukagira ngo ni nk'igikombe cy'isi cyangwa iki mu gihe muri APR ho murangiza gutsinda mu match nta kindi ni ukwiyakira mugorana bafande gatoya mukaganira gahunda bakabwira ko akazi katararangira ko amanota 3 ya Rayon Sport angana n'amanota 3 ya Muhanga hanyuma mu bihe bibi umva wanyuzemo mu mupira w'amaguru n'ibihe vuga ibihe byambere bibi nshaka no kuva mu mupira w'amaguru ibihe bibi nanyuzemo ni ibihe bibiri ubwo nari ndi muri APR nkavunika ku buryo umukinnyi uwo ari we wese yaba n'abaraburayi umukinnyi wahuye na shoki cyangwa se imvune imara amezi 2-3 burya ntekereza ko yaba n'abiburayi burya hari ikintu aba yasubiye inyuma kinini cyane ubundi ni ibihe bibi wenda nagize muri Rayon Sport byo gutandukana na Rayon Sport nabyo ni ibihe bishobora kwicara ugatekereza atekereza ko nta n'icyo umutima gushinja ukabumva wava mu by'umupira w'amaguru cyangwa se ariko kubera ko experience barahuye nayo abantu barahuye nabo waraganijwe n'abantu benshi abatoza batandukanye bakomeza ukarwana mu buzima bwawe ninde mutoza wumva uguhaye icyerekezo muri ruhago muri ruhago mutoza wampaye ni umutoza wanzamuye bamwita Rukunde Eugene
niwe mutoza wari nabyo mutoza wanje akaba nawe wari nyiriyo ekipe ya Kimihurura kuko niho nazamukene wande myukizere ambiye ko sheka kunkoramo umuzamu uzakina ekipe y'igihugu kandi uzamuzamu w'ikitegererezo umuzamu nyuma yuko ibyo byose bigezeho kandi ufata nka nimero ya mbere mu bazamu mu Rwanda baramushimiye cyangwa byaheriye aho ngaho oya nubu ngubu tujyageza kuvugana ko n'umuntu nubaha n'umuntu nkesha byose numva ko ashobora kumurenza ingoyi kuko kuba ntangi kuba ndiwe uyu nguyu ndi Bakame ubu ngubu cyangwa se uwo muri gushaka ubu ngubu kugira ngo tugirane ikiganiro navuga ko nyuma y'Imana niwe mbikesha hanyuma mu gihe wenda Bakame azaba asoje kariyeri y'umupira w'amaguru benshi cyane barasoza bajya mu bintu bitandukanye Bakame ni iki kintu yumva yazihutira gukora kuruta ibindi byose undi Bakame atekereza gukora ibintu bibiri hari business kuko umupira buriya nubwo tuwukunda ariko ushobora kudusazisha vuba nawo cyangwa se kureba abakiri batoya nkabasangiza ku mpano nagize kugira ngo bagere ku rwego nagezeho ndetse banarurenge umukinnyi w'inshuti yawe ninde muri kariyeri yawe yose kariyeri yanjye yose ubu ngubu mvuga aho turi kumwe muri iyi minsi muri iki gihe kubera ko ndi muri Ice Kigali umuntu w'inshuti yanjye tuganira cyane ni Michel Rusheshanguka. Yego. Ikipe y'igihugu yo muri club ni muri Ice Kigali. Ikipe y'igihugu. Yani mu ikipe y'igihugu ubwo biterwa n'uwo ari we. Ariko utekereza uracyafite intego kujya gukina hanze y'igihugu okay ku ntego yanjye ntekereza hano muri Afrika wenda ibyibura nibyo ntagitekereza bitewe n'ikigereranyo runaka bafatiraho ariko hano muri Afrika byo biracyashobokanye dusoza turimo turagenda tugana ku musozo gira nk'inama utanga cyane cyane ku bakinnyi bakiri bato bifuza nabo kugera ku rwego nk'urwawe inama nabahereza cyane cyane ku bakinnyi bakiri batoya no gukora cyane discipline no kwihangana kuko mu mupira niba nta discipline icyo ni icya mbere ntacyo uzageraho niba udafite kwihangana kuko mu mupira uzahoramo n'ibintu byinshi biguca intege ye uzanataha bakubwiye ati ibyo si ibintu byawe bivemo ye uzahora n'abandi bakubwiye ati uyu munsi wari umeze neza ibyo byose ni ibintu bizagufasha kugera gute kugera kure hashoboka kandi noneho nkongera nkababwira kuba uri umukinnyi ukiri muto ya gukina match imwe ebyiri si ngombwa kugomba kwita kumva ko wazamuye intugu wumve ko ugiye kurenga abandi bantu bose wumve ko wagezeyo kuko iyo ukora buryo uzamuka ukoresha imbaraga cyane ariko iyo ugiye kumanuka ntiyatera hasi direct